ikintu cya mbere bakwitega nuko nateguye urugendo neza kandi narabiteguye cyane bihagije urumva icyo gihe cyose bitakunze nabaga niteguye rero ibigiye kuba ni ibitangaza nashishikariza umuntu wari wese ukunda umuziki w'umurundi cyangwa se n'umuziki w'inyarwanda n'umuziki w'umunyafurika muri rusange ko atazabura aho hantu kubera ko twabyiteguye neza ego mukurangiza Bruce Melody ari bamwe mu boss mwakoranye mwakweza ariko bitigeze bikunda mbega Bruce Melody kuri no cyuro aje gukora iki kugira aba boss bakoranye igihe bitaramo bisiba ngo bashobore kuwumvikana kuri no cyuro ashobore gushika ngaha iyo umuntu ahari niyo adahari ntabwo yabihura ubwo rero iyo kuko mpari harashya turabipanga byose aje Yes, akaba mutwaye mu moto kagabe n'usere kuja muri conference. Ibi rero nibyo umuhanzi Bruce Melody yatangaje akigera ku kibuga cy'indege cy'Ibujumbura aho agiye gutaramira abarundi by'umwihariko mu gitaramo kizaba ku itariki ya kabiri ndetse n'iya gatatu z'ukwezi kwa cyenda. Polisi rero y'u Burundi imaze gutangaza ko yari kuye umuhanzi Bruce Melody watawe muri yombi akigera muri icyo gihugu wari watawe nyine muri yombi akigera muri icyo gihugu ashinjwa ko hari amafaranga abereyemo umwe mu bashoramari bakomeye unategura ibitaramo mu mpera za 2018 nibwo hamenyekanye amakuru yuko Bruce Melody yatumiye mu gitaramo cyo kwizihiza Noheli cyagombaga kubera mu mujyi wa Bujumbura ku itariki ya 25 Ukuboza bitewe ariko nibazo by'umutekano wari utaramera neza I Burundi Bruce Melody yafashe icyemezo cyo kutajya gutaramirayo ntiyanasubiza avance yari yahawe ku mafaranga yari guhembwa. Amakuru ahari nuko ubwo abari bateguye iki gitaramo bumvaga ko uyu muhanzi agiye kujya I Burundi batekerezaga ko wenda bakumvikana bagasubukura umushinga bari bafitanye. Icyakora ngo siko byagenze kuko uyu muhanzi atigeze avugisha wari wamutumiye ngo nta n'ubwumvikane bwabayeho wari watumiye Bruce Melody wari uzi ko uyu muhanzi agiye gukorera igitaramo I Bujumbura yakomeje kwizera ko bazaganira ariko arategereza araheba kugeza ubwo uyu muhanzi ageze I Bujumbura asanga undi yamaze kuregera polisi yahise imuta muri yombi nyuma yo gutabwa muri yombi Bruce Melody yarekuwe amaze kumvikana n'uwabereyemo umwenda ni imishyikirano yabereye kuri station ya polisi aho Bruce Melody yarafungiwe uyu muhanzi rero tubabwire yuko afite ibitaramo bibiri mu Burundi kimwe kizaba ku itariki ya kabiri Nzeri kuri Zion Beach ikindi kibe ku itariki ya gatatu Nzeri ahitwa Mess des Officiers ni ibitaramo rero umuhanzi Bruce Melody agiye gukorerayo nkuko twababwiye nyuma yuko hari ibindi bya byateguwe ariko kubera ibibazo by'umutekano bikaza gusubikwa ariko turishimye cyane kandi kaina mwina koze ku bongs ba twageze kubibahisha ariko bitte my brother bongs ba men thank you my brother bongs ba thank you miss you kuno bro yeah thank you now we got you thank you take care man yeah all right guys